Ubanza umeze neza. Sha, meze neza. Ntabwo ari nk'ejo bundi. Ejo bundi nari mpfuye. Ikipadango cyari kikumereye nabi. Sha, nari meze nabi, noneho ukajya undeba ukanseka. Sha mana, aha ukajya undeba ugaseka. Uzi ko umugabo wawe yasetse nkagira ngo nawe yamenye ibyo ari byo? Reka reka. Nari nzi ko wabimubwiye, ni ukuri. Ariko sisi, reka nkubwire, buriya hari ikintu kinshimisha, ukuntu twabayeho, tubayeho nabi, no kwerekana iwacu bidutera isoni. Sha, ubuzima twabanyemo, Imana twabayemo tukavamo nabi, ariko Imana ikatugirira neza, Imana. Nshima Imana rero ko byarangiye guhaye urugo rwiza, ikaguha umugabo ugukunda. Sha, Imana ihabwe icyubahiro. Ubuntu ujya ubona ukuntu umugabo wanjye ankunda. Uba aragukunda nkabikunda. Isundi we, ubu ngubu njye nibaza ikintu natanze nyine kikanshobera. Sha, ni Imana nyine yashatse ko tudasaza nyine dukomeje kubabara. Ariko Mana yanjye, mbega ahantu twabuze! Ujya wibuka hari ahantu wavomaga we? Uzi ko hari umusore wigeze kuntereta, ambajije iwacu ntinya kumuzana. Ndibuka ukuntu mama atarapfa ajyaga gutuma inkwi ngo ujye gusenya, warangiza ntuce mu muhanda we, ugaca za panya kugira ngo ugere mu rugo. Batambona nyine. Uzi kubona umukobwa usa nkanjye ngo agiye yikoreye udukwi? Naha mbese wumvaga buriya hari ikintu bitwaye? Biragitwaye, mbabarira. Ubu se ntiwabonye umugabo, kubera ukuntu wabaga waduciye amazi wagiye, nkajya kubizana njyenyine? Njye nabaga nagiye gusenga. Aha Imana yaragusubije. Yavuye mu gusenga. Imana yaragusubije, yaramuguhaye. Muvandimwe rero, ndagukunda. Sha, nanjye ndagukunda cyane. Imana ishimwe ubwo turi mu mahoro. Njye ubundi zari inzozi zanjye kugira ngo nzakunezeze. Numvaga ubwo twabayeho nabi, tukabaho tubabaye, numvaga ndi guharanira kuziga, nkakora, nkagira akazi keza, nubwo nyine byagiye bimera nabi, ariko ntabwo Imana ihora ibabaza abantu iteka. Oh, yashatse wivuga ngo wenda ngo byagenze nabi pe. Ngewe nuko bimeze nabyo ndagushimira. Maze uzitware neza. Sha, ni ukuri. Ariko nawe urabibona ko ngerageza. Jya witwara neza, wirinde ibishuko, wirinde abahungu b'iki gihe. Barakanyagwa ukuntu babeshya. Umva, nanjye ako sisi, uzi ko buriya njyewe umugabo wanjye twashakanye ndi isugi? Yego. Nese ubu nanjye none se sisi? Ese wowe uracyari isugi basi? Nyine urabona, reka nkubwire, nzagumya nitwararike, nanjye nzamushaka nyimeze neza. Buriya ni nacyo yankundiye, bya byo kuvuga wenda ngo ukundanye n'umuhungu, ngo boyfriend, ngo arakubwiye ngo ngwino ngo umusure, urumva, ngo umuhereze happiness, ngo nibwo wenda ngo ari bubone ko umukunda. Uramenya biriya bintu ntabwo ari byo. Umuntu ugukunda ushaka ko muzabana ntabwo agusaba kuryamana nawe hakiri kare mutarabana. None se ubu mbikoze? Oya, nako nabyo nzakora, ntabwo nzabikora. Oya, ntuzabikore. Urumva, uzirinde, witware neza, ube umwari mwiza. Niba ukiri isugi rwose, ugume ku busugi bwawe. Oya rwose, Imana izakomeze inyirindire pe. Aho kuko utambeshye uracyari isugi. Nyine sisi, urabona nyine hari umusore nyine wambwiye, ako ntabwo twabikoze. Nyine yarabimbajije ndabyanga, ahita arakara aranyanga, ariko ntabwo nzabikora, nzakomeza nifate. Ubwo se ubwo yabikubwiye bivuye, ubwo mwari muhuriye hehe? Nyine twari turi kumwe, arambwira ngo arankunda, noneho kubera yuko nyine ngo uwo bari bamaranye igihe ngo yari yaramwanze, ngo kubera yuko nyine ngo bajyaga babikora, ngo bagira ngo nyine ngo birangira abicitseho, umukobwa iwabo ngo baramubujije. Abimbwiye rero mpita mvuga nti nanjye sisi yarambujije, nanjye ntabwo nabikora. Sha, ni ukuri uramenye ntuzabikore. Ntabwo umuntu ugukunda bivuga ngo kuba ngo umwereke ko umukunda cyangwa se ngo gukunda kumukora imibonano mpuzabitsina mutarabana. Ibyo bivamo inda, kandi rega n'umuhungu niyo yamaze kukubona, yamaze kubona ubwambure bwawe, biba birangiye, urumva? Yesu Urumva, we. nta amatsiko se, aba agifite amatsiko y'iki? Uravuze ngo umuhungu ngiye akambona nambaye ubusa? Akakubona nyine yambaye ubusa. Ubwo mvuze kumwiyambarira ubusa, wenda mugiye nko gukora ibyo bintu by'imico mibi, urumva? Toka satani, ibyo bintu ntabwo ndabikora. Ariko rwose umva nkubwire, umuhungu ugukunda ushaka kuzagushyira mu rugo ntabwo ushaka kukubwira ibyo bintu. Iyo gorata akaza ari mwiza ameze nk'umugabo wawe. Umugabo wanjye yari umwari. umwana mwiza ufite. Urabona ntabwo wakwaka umugabo ibintu byose, ngaho guhaha, ngaho murumuna wanjye amavuta, amapade. Jya wihangana muri duke nzajya nshyeta ku two guhaha, nitwo nzajya nguha. Ndabyumva n'ukuri kandi ntukigore. Ariko ndi kugira ngo utazajya ugira ute, ndi kukurinda kugira ngo utazajya mu mico mibi. Yego. Barampamagaye. Sonia se abandi uretse gatoya. Sonia. Alo? Sonia, uraho neza? Amakuru we twaraburanye. Sha ndaho nyine n'ubushomeri bumereye nabi nyine muri ino minsi, ntabwo ndi ku kazi nyine, ndi kwirirwa mu rugo nyine nita ku rugo n'abana, ndaho nyine ndashikira. Mana we, oya sinumbwire koko se byemeye se? Mana we, Mana ushimwe. Umva wibaze ko ari byo bintu ndi kwibaza muri aka kanya n'ikiganiro nari ndi kugirana na murumuna wanjye, hari harimo iby'akazi, ariko Mana ubonye akazi ngo tuzatangira sangahe, ryari, kwa kangahe? Ni ukuvuga ngo nta nubwo mfite n'icyumweru hano mu Rwanda. Mana we, Imana ishimwe, hamwe icyubahiro. Mana we, reka nite mbega inkuru nziza we. Se papa Brian we, sawa urakoze. Umva Imana iguhe umugisha gusa, Imana ishimwe. Mana we, mbwira rero, mbwira bigenze bite, mbwira icyubahiro. Nibuka ahantu nari naradepoje, ni ndahibuka uhambwira. Baraduhamagaye, nimero yanjye ngo yayanze gucamo. Uravuze ngo ubonye akazi uragiye. Ndagiye. Imana igira neza. Ndagiye. Imana igira neza. Ariko wa Mana ndagushimira. Amen. Nshimye Imana, Imana twe turi kuyishima none birangiye ikoze ikindi kintu gikomeye. Ariko wa Mana ugira neza we. Imana ni nziza. Urumva gukora muri babiri mu rugo utavunisha umugabo. Urumva ugakora n'umugabo wawe agakora, mwese mugahuriza hamwe. Urumva bituma urugo rugera ku iterambere. Noneho tugiye Yesu weroro, tugiye kuba abakire badasanzwe. Guhembwa amafaranga angahe muvandi? Angahe? Ibaze 800,000 ku kwezi. Ayo mafaranga? Ibaze n'ahantu twavuye. Ayo mafaranga? Imana igira neza, Imana igira neza. Umushahara wa mbere nzahita njya mu rusengero ntanga ituro ry'ishimwe. Ni uguhitungurira ya telefone wari waranyemereye. Nzakugura telefone, nzakugura iPhone ariko kugira ngo witware neza mwana wawe. Mana we, Mana uhabwa icyubahiro, Mana ndagushimye. Sinjye urota papa Brian ari buze kugira ngo mbimubwire. Mbabarira ndakwinginze, ntuvuge ngo ndahinda. Muhamagare papa Brian aka kanya tubimubwira. Mva mubwire rero. Urumva babizi ndakuruta. Ntago umugabo buriya mutari kumwe, umugabo uri mu kazi, ntago wamenya ngo wenda situation arimo aka kanya ni iyihe. Genda shya. Urumva rero ibyiza abantu nk'umuntu muba mubana ugomba kumutegereza akaza, ukamubaza uko kazi kagenze, niba yananiwe, niba yariye, urumva ukamuha amazi agakaraba, yarangiza akaza mukicara mukaganira, ukamubwira we gahunda zawe, ukamubwira ati bimeze gutya na gutya, mukabiganiraho. Ibyo bintu mpindagatanye nkamuhamagara ugasanga bariya nabo barambeshya cyangwa se birapfuye. Urumva ntabansebye njyewe umva reka byibura tumbibara n'amasaha angahe mbanze mutegereze abanza ze mbone kumuganiriza, urumva mubwire uko ibintu bimeze. Buriya biba byiza iyo mukora mu rugo muri abantu babiri, umugabo utamuvunisha nawe ugakora icyo mubonye mugahuriza hamwe hagati, urugo buriya rutera imbere. Kandi kirazira cyane urumva kuba wahisha umugabo. Urumva tuvuge njyewe niba mbonye aka kazi bagiye kujya bampemba 800,000, ugasanga sheri nkamubwira ati sheri umushahara wanjye bazajya bampemba 500,000. Ntabwo ari byiza. Umuntu ubundi mwizerana mukundana ugomba kumubwira buri kimwe cyose, nta kintu umuhisha. Urumva sibyo se nari nkubwiye, nibyo nari nkubwiye ngo uhite umuhamagara nyine. Ntabwo nahita muhamagara aka kanya. Mana we, Mana we, ndikumva nta guhinda, nta kugira gute, ni ukwitonda. Akabanza akaza nkamubaza uko yiriwe, nkamugaburira, narangiza ibyo ngibyo nkaza gufata time yo kugira ngo muganirize. Urumva ni byiza mukaganira nyine, mukajya inama z'urugo. Shase sindabyumva nyine rero muvandi, mbamubwire ubu ndumva nyine Ndumva nyine mpise mpindura intekerezo, maze ninagenda usite ku rugo rwanjye neza, abantu bamenye, umukozi ujye umubwira akore ibyo agomba gukora. Nzabikora ni ukuri. Witware neza, ndabizi umuvandimwe wanjye ntabwo wankoze isoni. Umva nzahakubera. Ni ukuvuga ngo akazi ngiye ni ikiraka, wumva ni ikiraka kizamara amezi 6. Mana we, kari menshi sisi, tuzagukumbura. Uzankumbura, ariko nyine ni ubuzima, nta kundi. Nta kibazo mwana wa mama, genda ushake amafaranga twari twarayabuze. Ni kuyashaka nivuye inyuma. Hanyuma rero harya watetse? Natetse. Hanyuma rero reka njye mu cyumba njye gukaraba, ndaje turye. Wanyibye undataho ngo akazi, ngo umugabo, ngo urugo, sike we none amabuno mabi. Njye se ntabwo nabigeraho? Ibyo wigize ngo aragukunda do, ninjye nawe ngo amezi 6 wazamazeho imyaka 6 se ahubwo uri kuyigabanya ute? Umva nzakora ibishoboka byose, njye ngiye kugira 30, uraho uri kundataho inzane 2 ngo ngiye ngo iki, uzagumeyo kuko uzasanga naramutwaye. Ibyo nibyo nkusezeranyije. Ndabizi uriya mugabo aragukunda, ndabizi aragukunda 100%. Nagiye mwishinzaho ubu kanzu nkazamura, ariko reka nkubwire, ugiye wankorera umuti noneho sisi, noneho ndabyemeye kunkunda, noneho umpaye rugari, ngiye kujya harya ugenda ute? Dore hari ukuntu kaza kakamwicaza imbere, akaza amwishinzaho, yego nyine n'umugabo wawe, ariko ubu ngubu yabaye wanjye byarangiye. Ayo mezi 6 uri kwivugisha azahinduka imyaka, kuko nuza uzasanga naramaze kumutwitira, namuha ikinini, namuha iki, icyo nzi cyo uzarusohokamo wowe na Bwiza.